kuva ku isaha 9 za mu gitondo kuri wa gatatu ku itariki ya 25 kwakira 2023 rwambikanye hagati mu 23 ndetse na FRDC ni imirwano ikomeye iri kubera mu ntara Kivu ya Majyaruguru ahitwa Kanyabuki aho kuri ubu ngo umuriro watse ndetse rukaba rukomeje guhana inkoyoyo ni mu gihe abaturage bamaze kuzinga utwabo bakaba abari kwerekeza mu bice bitandukanye nshuti bavandimwe mwabyumvishe twinjiye mu makuru akomeye agezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba ngusabe ubane natwe kandi niba ari ubwambere dukurikiye urewe musa video kandi kuri buto yanditse ijambo subscribe maze wiyongere abamuryango mugari wa dubema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro ibiro ni ibiri kwa mugiye mu 23 ikomeje kwibikaho bimwe mu bikoresho bya gisirikare bya FRDC ni mugiye kandi mu rukera rwo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 25 kwakira 2023 mu masaha Esa cyende z'ijoro isasu ryongeye kuvuza ubu hagati mu 23 ndetse n'ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo zifatanyije n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDL Wagner Group ndetse na Wazalendo mu gace ka Kanyabuki mu gihe kandi umunyamakuru wacu uri ahanga ibiri kubera yatubwiye ko inyeshyamba za mu 23 zambuye ibikoresho bya gisirikare byinshi ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo FARDC ibi rero bikaba ari ibintu bizabere kuri uyu musozi wa Kanyabuki aho abaturage bari guhunga subirizo kubera ko babona ko ibintu bitoroshye umusozi wa Kanyabuki ukabuherereye mu birometero bike cyane uberekeza 310 hari birindiro by'ingabo z'umuryango wa East African Community amakuru akomeza avuga ko ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo FARDC arizo zarashe ibibombe byatumye intambara yongera kuba yatangira ibiro bikaba binafitanye isano amakuru akomeje kugenda atangazwa avuga ko FARDC yatanze itegeko ry'uko igomba gukora ibishoboka byose mu 23 ikirukanwa ibyaje kurangira FARDC irashe ibibombe byahitanye umusirikare wo mu ngabo za East African Community ukomoka mu gihugu cya Kenya icyakora kugeza ubu bikaba bitangazwa ko urusaku rw'amasasu rukiri kumvikana aho kugeza ku isaha ya 4 za mu gitondo imirwano ikomeye ikomeje gusatira ibindi bice bitandukanye ni mu gihe kandi kuri ubu ngubu bikomeje kugenda bitangazwa ko nta mugambi wari wo guhagarika imirwano ni mu gihe kandi kandi uri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaduhaye amakuru kuko bikomeje kuba bibi cyane aho umutwe mu 23 n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barebana ayingwe hagati yabo rero uruhande rumwe rukaba rushinja kugira uruhare mu gutangiza imirwano ibintu kuri ngo bigaragara ko biri guteza ibyago ndetse n'amakuba akomeye abaturage batuye muri iki gihugu nyuma y'uko leta ya Kinshasa imaze gutera umugongo inzira y'ibiganiro ni mu gihe kandi ni makuru akomeye akomeje kugenda atangazwa arebana n'ibikomeje gukorwa na Wazalendo aho yatwitse ikamyo ya pamu ibiro bikaba byarabaye mu gitondo cyeje kuwa kabiri ku itariki ya 22 kwakira 2023 inyeshyamba za Wazalendo zatwitse ibimodoka binini byo mu bwoko bw'amakamyo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa pamu yari yikorera imfashanyo y'ibyo kurya bigenewe abavanywe mu byabo n'imirwano iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo iryo huru rya Wazalendo ngo rikaba ryararakajwe n'uko polisi zabujijwe kujyana ubwazo muri ubwo polisi yabujije ababa Wazalendo kujyana mu buruhukiro imirambo y'abantu bari barayibiciwe muri icyo gice inyeshyamba zikorera mu ntimuge kandi bikomeje kuba bibi cyane nk'uko rero tubikesha ikinyamakuru Radio Okapi aho rero ivuga ko byibuza abantu 26 bishwe na EDF mu ijoro ryo kuwa mbere ku itariki ya 23 kwakira 2023 muri Oicha mu murwa mukuru wa teritwari ya Beni muri Kivu ya Majyaruguru iyi mibare rero ni yagateganyo kuko bizatangajwe ko abayobozi bakomeje gushakisha ababa bagiriwe nabi biro bikaba bikomeje kugenda biteza ibyago bikomeye igihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo nyuma yuko cyemeje gukorana n'imitwe yitwaje intwari biro ni ibiri kwa mu gihe kuki leta ya Kongo idatanga ibyo yemereye abafatanyabikorwa mu gihe n'ubundi basanzwe babafasha ku rugamba kuki itabiha agaciro kandi bigaragara ko bafasha igisirikare cyabo kuba cyabasha kurengera rubanda mbonye nabifata nk'ubugome kuko niba wifata ukagenda ugasezeranya umuntu ikintu akagikora kandi atagifitemo egisipiriyanse ndavuga kuba agifitemo uburambe urabona nk'aba Wazalendo bo ubwabo bagiye babashishikariza kuba bagenda ngo bajye gufata ku mutwe inyeshyamba mu 23
mbese bakoraga imyitozo igihe gito bamara gukora imyitozo igihe gito bakavuga yuko bakavuga ati se ni gute turaza kujya ku rugamba n'ubundi nta myitozo dufite ihagije bo bakabasuzanya ko bagomba kugenda bagakora iyo bwakabaga n'ubundi bakarwanya utwinya cyangwa amaventura bakaba bahembwa amafaranga n'ubundi ashimishije bo bakomeje kugenda binubira ibyo byose bavuga yuko n'ubundi kujya ku rugamba n'ubundi badahembwa ko nta kintu byakugera n'ubundi bibageza. Yego, ku birebana wenda n'abaturage bahunze ndetse n'abandi bimuwe n'imirwano, kugeza ubu ngubu ho byifashe bite? Haba hari ubufasha buri gutangwa dore ko ari n'imirwano igiye kumara hafi imyaka irenga ibiri, hari abavanywe mu byabo, ubu abahunga imirwano bari kubaho gute? Babaho mu buzima butereza gusa ko n'ubundi hari amakuru ndaza kugenda nkurikirana mu makuru yacu ataha yuko hari abazalendo bafashe imodoka z'amakamyo n'ubundi apakiye bimwe mu biribwa n'ubundi yabigemuriwe bamwe mu matage n'ubundi bakomeje kugenda bahungabanga n'ubundi n'imirwano bikaranya n'ubundi bayatwitse ndetse n'ibyo biribwa bari bagemuriwe bikaranya n'ubundi twicira muri izo modoka turaza kuyakurikirana n'ubundi ku makuru yacu araza kuza akurikiraho. Yego, kugeza magingo aya biragaragara ko FRDC urugamba rusa naho rwamaze kuba rwayikomerana ndetse rukaba rusa naho rutayoroheye, bikaba rero binagaragara ko ishobora gutsindurwa urugamba. Haba hari gahunda ya leta ya Kinshasa wenda iteganya kuganira n'uyu mutwe nyuma yuko bigaragaye ko M23 ufite imbaraga zidasanzwe. Leta niko byahoze kuko M23 n'ubundi yahoze ubundi ifite imbaraga zidasanzwe. No, M23 yagerageza kubahiriza ibintu yavuye Rwanda ndetse na Nairobi ko bagomba kugenda bava mu bice bigiye bitandukanye bityo leta kumvisha zikabona ko n'ubundi iyo hari ikintu bigishyaye amasezerano noneho bategereje ko baraza kuganira na leta kumvisha sako bakajyana imishyikirano idasanzwe ndetse ndavuga imishyikirano ndetse mwumva ibiganiro sako nuko byarangiye n'ubundi leta kumvisha ntabyo yubahirije ahubwo bikarangira hagiyemo ingabo za East African Community ndetse hari bimwe mu bice bigiye bitandukanye n'ubundi byakoze kwinjira muri iyo rwanda ingabo z'abarundi za East African Community kugenda zihereza ikaze ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo aho hakomeje kugenda hagaragara ubwicanyi n'ubundi bwakorwaga n'izo ngabo gusa ariko M23 kumenya ayo makuru nuko n'ubundi yongeye kuyongera kubera ko hari indwara n'ubundi ku itariki ya mbere bikomeje magingo aya n'ubundi intambara igikomeje kugira ngo irebe ko ibice n'ubundi byakomeje kugenda bijyamo ingabo za East African Community ndetse n'ibyakomeje kugenda bijya mu maboko y'ingabo za leta kumutisha. Yego, kawa yareka tugushimire cyane ubwo muri iki gitondo dushakira andi makuru wenda umenye ko mu bindi bice byaramutse mu mwanya wongere tubwira arabagezweho.